Amakuru yanyu muri uyu murenge ni meza cyane. Ariko se gitifu Nyaxo ni meza n'ukuntu abajura baturembeje batwiba. Ko bari kukwiyoboka nakwicara bakaba barakwibye gusa. Ubwo hatari meza ni. Jya ahubwo numvaga nta n'impamvu yanatuma twishima kugira ngo tubona duhera ikibazo cyacu. Ikibazo si ngombwa kukivuga wakambije agahanga unishimye cyakumvikana. Hari umunyabibazo wishima se? Ubu se urabona atari guseka kandi akagari kagahorana ibibazo nk'ibyanyu wabizura. Nubwo ari bukemukire mu nama y'umurenge. So numenye n'inkangasha twese ko turi ba gitifu. Niyo mpamvu uri kwivugisha ibintu uko biboneye. Sakurakaye hakiri kare. Nkubo kombi bugitifu wabyifata mute koko? Indese uzabaze we njya akagari kanje kari mu tugari twa mbere dukora neza. twumvikane mugerageze twumvikane kugira ngo inama yacu ize kugenda neza. Byo rwose Kuko bitabaye ibyo abaturage nabo babigenderamo kandi nta ruhare babigizemo. saba ba gitifu bashya se sha. Ariko Nyaxo uzi kuvuga ngo bashya ukagira ngo urambye ku buyobozi. Rega kuramba ku buyobozi si imyaka ahubwo ibikorwa wabukoreyeho. Yewe ari ibikorwa by'akagari kanje kaba kayoboye. Biye bikorwa se sha ubwo ari kuvuga uburayi. Uri kwirata kwigurisha. Uburese ariyo wigeze ugura mu kagari kanje. Ako se utujye kubibura naho ntago imbare yagaragaje ko ikintu akagari kawe gakiza indaya. Ibyo byari kera na radio uzu narazirukanye. Gitifu Nyaxo, gitifu Pusa. Mugerageze twumvikane. Aha ntabwo twaje gutongana. Ahubwo twaje mu nama. Nkunze ko nabizi. Nyinjiro nk'izarwaniye mu kagari ka Pusa. Ntabivuga akagari kawe kitwa Ak'icyizere. ubu kaba yakindaya. Gitifu niyo utangiye kwitana ba mwana kuko nawe ntabwo uri shyashya. Ntago ndishashya ariko sinira gitifu winda. Izo ngingo z'indaya turazigeraho mu kanya. Gitifu Nyaxo. Kara. Wakwitonda tukarangiza gahunda yacu. Nabikora. Bikore rero. Umuntu bamurenze n'inka zanda zo mu kagari kanje. Narazirukana. Zirukana n'ibindi urabivuga. Nawe gitifu Pusa. Ntabwo nshaka kumva umuntu uri kuvuga atarahabwa ijambo. Nta kibazo. Mbo nongeye kubasuhuza nizere ko mumeze neza. Nta mahoro gake gake. Nabateranyirije hano rero nk'abayobozi b'utugari turi mu murenge wacu. Kugira ngo twige ku bintu bigenda neza tubyongere n'ibitagenda neza tubihindure. Ubundi niyo kategora akagari kanje kabarizwa. Turahera ku bigenda neza. Duhere ku misoro buri wese mu kagari kagenda tubwira ngo bimeze gute. Imisoro ni sawa imisanzu yose itanga ukisabwa kabisa. Nanjye nuko abaturage banje nta kintu bashinja. Nanjye imisoro ni sawa. Kiretse niba uburaye babusorera. Cyo kintu kinjiza amafaranga mu kagari kawe ufite se? Nakubwiye ngo kereka niba rero zigura. Ako se Nyaxo warebana n'ibyo akagari kawe bimeze bite? Ariko iyo byageze mu murenge twese tuba duhuriyeho icyawuteza icyasha cyose nyirwanya nivuye inyuma ngewe. None niba kubwiye ko imisoro mu kagari ke bigenda neza uraburana ni wowe wifata. Kajya namenyesha hiyo. Ibyo ninde wabigusabye? Yegora. Ahubwo uvuga imisoro wawe bimeze bite? Cyanga bikunda ni sawa. Miliyoni 10 z'imisoro. Kagari kanye karazinjije da. Sinumva ko ari byiza se. Kese ko utinze nanaguhoma ariko imisoro igatangwa. Nubwo nta numwe ndahoma. Nyaxo uri umuyobozi ntabwo urindwaye. Niba ushaka kurwana uziyandikishe mu ngabo z'igihugu. Ese umuntu anyereza imisoro mubona nge? Iyo bikoze ukamufata umushikiriza ubuyobozi. Yewe nyine singe muyobozi se. Oya ndavuga ubw'urukiko. Ko nirirwa mbihana nabimazera. Ufite ububasha bwo kwihanira. Reka ubwazi ko iki gihugu ari icyasi. Wese ko worora indaya ni icyasi. Nufatwa uzafungwa. We Nyaxo. Sawa, ubwo icyo cyarangiye. Ubwo mwese imisoro ari byiza, ubwo ni sawa. Ku kijyanye n'ibikorwa remezo rero, ngo bimeze bite? Mbo mu kagari kanje hakozwe imihanda itatu irarangira. Ibihuru mu rwego rwo kwirinda imibu itera malaria twabisibiye mu muganda rusange w'abaturage. Murakoze natwe nk'akagari ku bufatanye n'abaturage twabashije kuzamura inzu y'ubucuruzi y'amagorofani. Wagira ngo nta mafaranga yawe wakoresheje. Sa ya leta yo mutanabikora mwari kubihanira. Ubu se ko tutayariye. Ariko gitifura mi boy tubwizanye ukuri. Ubu wazamuye etaje igorofa rimwe 2 3 4. Nta n'igiceri uriyeho. Habe na kimwe. Shaho twese ko tuziranye. Etaje itangira kubaka ko wari fiti winda kabari yose. Nese nago membwa. Mbere yaho se ntiwahembwaga. Ahubwo inzu yari kuba amagorofa 5 ku ya 5 igendana mu nda. Niba ubishaka uzaze mweke igitabo kimwe ibintu byose twaguze. Sinakibonye se. Naho rero. None se gitifura mi boy. Ko mu gitabo handitsemo ngo sima yavuye mu Buyapani. Iriya nzu yubakishijwe sima yo mu Buyapani. Yego nyine Manudi se swe twatumye ngo ayizane. Tuzabireba nyuma y'ukwezi kitazaba yazanye imanite cyangwa imiditi. Yego imidite.